Bene data bakundwa, twongeye kandi gushima Imana y'umwami wacu Yesu Kristo iduhaye kubana namwe kino gitondo cy'umunsi wo ku cyumweru. Reka twongere kandi tubashimire kandi dushima Imana yabashije kuturinda no kubana natwe muri no minsi. Muri ubwo buryo twongeye kandi kubaheza ikaze kugira ngo tuze gusangira namwe ijambo ry'Imana. Ugiye kubasangiza ijambo ry'Imana ni mwene so muri Kristo Yesu, umushumba Minyati Jean Paul w'itorero rya El Shaddai International Church Nairobi. Reka nanone nongere mbibasabe kuko musanzwe mubikora, n'ubundi muze gukora subscribe, muze gukora share na commentaire. Imana yo mu ijuru iduhanana umugisha muri aya materaniro ya kino gitondo. Reka dutangize gusenga. Uhoraho Mana yacu mu izina rya Kristo, turagushimiye iki gitondo cyiza ubashe kuduha kubw'ubuntu bwawe. Twongeye kandi kugushimira yuko unatugiriye neza kugira ngo dusangire na bene data batandukanye ijambo ryawe. Turakwiyegereje rero kugira ngo urusheho kudufasha twebwe abagiye kuvuga, imbaraga z'umwuka wera zidushoboze kuvuga ibyawe, abagiye kumva nabo ureke umwuka wawe washoboze kubyumva. Urakoze yuko bikomeza kugira umumaro hagati muri twebwe, turushaho gutera imbere mu byo kwizera. Ni mu izina rya Kristo Yesu dusenze, amen. Kuko tubivuze, reka tuze gusangira namwe ijambo ry'Imana. Ubushize twaganiriye ku kwizera kugomba kugaragarira mu byo tuvuga, kuko imvugo yacu igomba kugaragaza abo twizeye, yuko twizeye, kandi bigomba kugaragaza umutware udutwaye bishingiye ku mvugo yacu. Bakristo imvugo yabo itandukanye n'iy'abapagani. Rero kino gitondo cy'uno munsi nanone turaza n'ubundi kuganira ko kwizera kwacu n'ubundi kugomba kugaragarira mu kwera kw'imiterere yacu, kubonera kw'imiterere yacu. Imiterere y'umuntu ni ikintu gikomeye kandi kigaragaza uwo ari we. Niyo mpamvu rero kwizera kwacu nako kugomba kugaragarira mu miterere yacu. Ntabwo kwizera kwacu kugaragarira mu byo tuvuga gusa, ahubwo kugomba no kugaragarira mu miterere, uko duteye kube kwarahindutse, kuko ijambo ry'Imana ritubwira hariya mu rwandiko Paulo yandikiye ab'Iroma, arababwira ngo muhindutse rwose mugize imitima misha. Rero ni uguhinduka rwose imiterere yacu kuba yarahindutse, kugira ngo igaragaze kwizera kwacu uko ariko. Reka tuze gusoma icyanditswe n'ubundi twifashishije uru rwandiko rwa Yakobo, igice ni cya 4 duhereye ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 7. Reka dusome twihuse. Mbese muri mwe intambara ziva he? N'intonganye ziva he? Ntibiva mu byo mwishimira bibi birwanira mu ngingo zanyu? Murararikira ariko ntacyo mubona, murica kandi mugira ishari ariko ntimushobora kunguka. Muratabara mukarwana nyamara ntimuhabwa, kuko mudasaba. Murasaba ntimuhabwe kuko musaba nabi, mushaka kuzayisha irari ryanyu. Yemwe basambanyi namwe basambanyikazi, ntimuzi yuko ubushuti bw'iby'isi butera kwangwa n'Imana? Nuko rero umuntu wese ushaka kuba inshuti y'iby'isi aba yihinduye umwanzi w'Imana. Mbese mutekereza yuko ivyanditswe bivugira ubusa ngo umwuka uba muri twe urararikira ukagira ishyari? Ariko nubwo bimeze bityo, Imana irushaho kutugirira imbabazi. Nicyo gituma ivuga iti, Imana irwanya bibone ariko abicisha bugufi ikabahera ubuntu. Murongo wa 7. Nuko rero mugandukire Imana ariko murwanye Satani n'abazabahunga. Amen. Aya niyo magambo tugiye kuza kuganiraho, kuko tuvuye kubivuga. Twari tuvuze yuko kwizera kwacu kugomba kugaragarira mu miterere yacu. Iki kuko tuvuye kubisoma, Satani yaoruganije systeme y'isi, ngwarangize ayishingira ku mahame anyuranye n'amahame y'Imana. Systeme y'isi Satani yayubatse ku mahame ashingiye kutubahiriza
amahame y'Imana, ni ukuvuga ngo arwanya amahame y'Imana. Ayo mahame akomeye y'imbaraga Satani yashizeho, namwe muri aya ngaya akurikira tugiye kuza kuvuga. Irya mbere ni ukurarikira. Kurarikira kurimo ishari, kurarikira kutaboneye, kurarikira kutakwiza, envie. Abantu bakagira irari ribi, irari ry'ivyisi, irari ryo gukunda ibibi, irari ryo gukunda gukora ingeso mbi, irari ryo kurarikira ndetse ibitari ibyabo bikabakururira muri hahandi tuvuye gusoma mu bwicanyi. Ubwicanyi ntibuva mu kindi, buva muri rya rari ribi riba ryakuruye umuntu kugira ngo abashe kuronka ivyo adafite, abibone mu buryo bunyuranyijwe cyabura budashimishije Imana, ariko abikorera kugira ngo aheshe kunyurwa kwirari ryiwe cyabura yuzuze ibyifuzo by'irari ryiwe. Iyo ni systeme Satani yubatse imaze abantu benshi. Iyo umuntu abona afite akantu iwe ntagafite, akararikira mu buryo bubi kugira ngo abashe kukabona, ndetse akumva yuko ugafite atagakwiriye, ndetse byanageraho akumva yuko yashobora kumuvutsa ubuzima kugira ngo aronke birya mugenzi wiwe yari afite. Ibyo ni intambara zikomeye kandi tugenda tubona buri munsi. Iryo rari ribi rero niryo rikururira abantu mu kugiramwo ndaza kubivuga rya shari n'ubundi ritera umuntu kutishimira icyiza cya mugenzi wiwe, ahubwo akumva yashobora kuconona. Ashobora kuconona akoresheje amagambo, ashobora kuconona akoresheje imbaraga, ashobora kuconona akoresheje uburyo bwinshi kandi butandukanye bwo kugira ngo amuvutse cyabura amubuze ya mahirwe yakagombye kuba afite. Iryo rari niterwa n'ikindi, riterwa n'iyo systeme Satani yashizeho kugira ngo abantu babashe kuyikoreramo, babasha kugira ngo babashe kubona cyabura kugera ku irari ribi riri mu mitima yabo. Nico gituma mugenzi wawe abasha kubyara ntubyishimire. Nico gituma mugenzi wawe atunga ukamugirira ishari. Nico gituma mugenzi wawe yiga ukamugirira ishari. Nico gituma ibintu n'ibindi byo wagenda ushiraho bitandukanye biterwa n'iki. Iyo ni systeme satanique, iyo ni systeme ni organisation Satani yashizeho kugira ngo abantu ako kantu kabe mu mitima yabo. Kubera iyo mpamvu rero muri wowe gahoramwe intambara iteka ryose zitaza zirangira, kandi intambara byenda ahanini zitakunze kugaragarira amaso ya benshi, ariko zikubamo ukaza wumva ufite intambara zikomeye z'igitondo nijoro ntuhema. Umutima wawe wicara ubira ibibi gusa bishingiye ku kantu kabi karemwe hagati muri wowe, kashizwe muri wowe, ka systeme winjiyemo y'ubusatani itabasha kugendera ku mahame y'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Ikindi kandi cya kabiri ni ukurarikira n'ubundi kugeraho umuntu atabasha kunyurwa. Umuntu ntabashe kunyurwa n'ibyo afite, umuntu ntabashe kunyurwa n'aho atuye. Ibyo mvuga kunyurwa, ubasha gushima Imana ku rugero rwose ugezemo. Iyo ambition nayo itari nziza, umuntu atabasha ntubashe kurikira ikintu, gushakisha ikintu mu buryo butuma uhesha Imana icubahiro, ariko ugahora iteka ryose urarikira, kandi kurarikira kose n'icyo ubonye umutima wawe utabasha gushima Imana, utabasha kunyurwa. Abantu benshi ntibabasha kunyurwa kubera iyo mpamvu yo kutanyurwa. Nico gituma abantu binjiye mu bugome bukomeye, nico gituma ingo z'abantu benshi zasenyutse, nico gituma abantu bagiye badivorsa mu buryo butandukanye, ndagenda mbivugaho. Nico gituma umugore ufite atari uwawe none ahangaha kuko uwawe wa mbere aparitse quelque part. Kubera iki? Nuko muri wewe habayemo kutanyurwa.
nico gituma ivyo ubugome winjiyemo n'ububi winjiyemo nuko ushaka kuba ko ugenda ubishakisha mu buryo bwose butaboneye kandi budashimishije Imana. Ubwo buryo rero ni uburyo ni systeme Satani yagiye ishiraho teka ryose, ukagira ambition zitari nziza hagati muri wewe. Icya gatatu ni ukwikunda. Bantu bakikunda cyane, umuntu akitekereza cyane, kandi ijambo ry'Imana riratubwira ngo tugomba kuzirikana na bagenzi bacu. Umuntu akikunda ku rwego yumva yuko nta kindi kintu kiriho, n'Imana ubwayo ntayikunda kuri urwo rugero. Ariko twakagombye kurenga iyo ntabwo. Iyo ni systeme Satani yashizeho yiyisi, uburyo bwo kwikunda. Bantu barikunda, uturanye na mugenzi wawe ntacyo bashobora kumumarira kandi ugifite, kubera impamvu zo kwikunda. Wumva gusibi ibintu byose ari wowe byaroraho, wumva ibintu byose ari wowe waba ubifite, wumva ibintu byose gusa byakabaye kuba ibyawe, wumva ikintu cyose kubera kwikunda. Nico gituma utishimira kuzamuka kundi muntu iruhande rwawe, nico gituma utishimira kugasanirwa kundi muntu, nico gituma utishimira ibirori by'undi muntu, nico gituma utishimira avancement y'undi muntu, nico gituma utishimira runaka iyo yagutse mu buryo bumwe cyangwa ubundi, nico gituma utishimira ibyiza byabonetse kuri bagenzi bawe. Iteka ryose bishingira kuri kurya kwikunda. Iyo ni systeme Satani yubatse, kandi yubakira muri ino si kugira ngo n'ubundi ibashe kurwanya systeme y'Imana iza isangiza abantu ibyo bafite byose. Mwene data, nimba wikunda umenye yuko uri muri systeme y'Satani. Nimba wikunda menye yuko wumva ko ako gatima ko kwikunda ku rwego. Bibiliya iravuga ngo tugomba kubanza gukunda Imana ubwayo, twarangiza gukunda Imana tugakunda bene data. Kuko gukunda bene data ni igihamya yuko tunakunda n'Imana. Kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo ntitwashobora no gukunda Imana tutagize gute twanga bene data turiko tubona, tudakunda abo turiko tubona iruhande rwacu. Iyo systeme yo kwikunda ni systeme satanike. Nico gituma nta cyiza na kimwe kikuvaho, nta cyiza na kimwe, nta muyoboro ukunyuramo kugira ngo bashe guhesha abandi bene data umugisha binyuze muri wewe kandi bandi bashije kubigushobozamo. Iyo ni systeme yo kwikunda. Urarya ukamena abandi bashonje, urambara imyenda ikakuborera ikazicikira mu mavalize abandi bambaye ubusa, ufite ibitagenda abandi bose baraho ngaho. Nta bitekerezo utekereza z'icyo bashobora kumarira abandi bantu. Wumva gusa wenyine ugomba kwifungiraho ibyo ufite gusa, ntumenye yuko Imana yabishizeho ibinyuza kuri we bari umuyoboro wo kugira ngo bashe kubigeza no kuri bagenzi bawe. Ruhande rwawe hari imfubyi, ruhande rwawe hari abapfakazi, ruhande rwawe hari abatishoboye, ruhande rwawe hari ababuraye, ruhande rwawe hari abambaye gusa, iruhande rwawe hari muri ubwo buzima. Uhagaze muri ubwo buzima rero bwo kwikunda, wubatse muri systeme satanike, wubatse muri systeme y'isi y'umwijima. Cya gatatu cyakane nako no kwinezeza. Bantu bashaka kwinezeza, bantu bashaka kwinezeza mu buzima bwabo. Iyo ni systeme Satani yagiye ishiraho iheza abantu uburyo bwo kwinezeza. Shaka kwinezeza ni igitangaza muri ino si duhagazemo. Abantu bari mu gushaka kwinezeza mu buryo nyine bumva bushingiye ku irari ribi riri hagati mu mitima yabo. Zose nibikwereka yuko wubatse ku mahame Satani yashizeho. Kwinezeza aho usanga umuntu mukuru, ndavuga umuntu sinzi ngene nashobora kubikubwira ariko nawe urabyumva, aho usanga nta kinyabufura kikiriho, nta nagutinya umugayo kukibaho, ariko umuntu ashaka gukora ibibi gusa kugira ngo abashe kwinezeza gusa. Nibingibi bitugenda dusanga aho umuntu usafunwa, umuntu mukuru afata umwana mutoya akamufata ku ngufu cyangwa akamushukisha amafaranga, akamushukisha ubutunzi,
ariko atashobora kunezezwa yuko uwiwe bashobora kumushukisha ibyo ngibyo kugira ngo babashe kumukorera ibintu by'ubuhemu bigeze aho ngaho. Ukabasha gusambanya umwana, ukabasha gusambanya umukuru, ukabasha ugaprofita intege nke za buri wese harya atabashe gushobora, ugakoresha wewe ibyo ufite iwe adafite kugira ngo ubashe kumukururira muri cya kintu kibi ugamije kandi kiri mu mutima wawe. Ibyo bintu byo gushaka kwinezeza, abantu bari mu gukora ibintu byinshi byo gushaka kwinezeza bitandukanye, ariko muri bwa buryo nta kindi bishingiyeho, ni system wubatsemo, ni system wubakiyeho, ni amahame akugenga. Nicyo gituma utagitinya umugayo, nicyo gituma utagira isoni, nicyo gituma utubaha Imana, nicyo gituma udatinya kubera icyo ngicyo, kubera kwinezeza gusa, kubera kwinezeza abana ntibumvira ababyeyi, kubera kwinezeza abakuru, abatoya ntibubaha abakuru, kubera kwinezeza abakuru ntibakimenya yuko abatoya ari batoya, babafata ku rugero rwabo gusa bashingiye wo kugira ngo babashe kwinezeza. Biteye akaga kandi biteye agahinda. Ibi byose bishingiye kukubakira kuri systeme y'umwijima, kandi ntabwo yaziye kugira ngo yubahirishe data wo mu ijuru, izira kugira ngo yubahirize Satani n'ubwami bwiwe kandi nawe ubukoreramo. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo abakristo bakagombye by'ukuri kurwanya ibyo ngibyo, bakagombye gupfa kuri uwo muyoboro w'ubusatani. Ibyo dusoma Paulo yanditse mu Bagalati igice cya 6 umurongo wa 14, yavuzeho aya magambo. Yaravuze ngo ariko njeweho sinkirata ikindi keretse umusaraba w'umwami wacu Yesu Kristo, wateye ko iby'isi bimbera nk'ibibambwe, nanje kabera iby'isi kuba. Iby'isi bigomba kubona nk'umuntu w'abantu, nawe ugomba kubona iby'isi nkaho byabambwe, nkaho byapfuye, nkaho bitagifite imbaraga, bitagifite ubushobozi bwo kubasha gukorera hagati muri wowe. Ariko biratangaje umuntu kuba umukozi w'Imana, umuntu kuba umuririmbyi, umuntu kuba umuvugabutumwa, umuntu kuba ukaba ariko nanone ugakomeza kwifatikanya, ugakomeza gusoberekeranya n'iby'isi. Iby'isi tugakomeza tukabikorera mu nzu y'Imana. Inzu y'Imana yabaye ikibuga umuntu wese aza uko yumva akoreramo ibyo yumva. Inzu y'Imana mvuga ni wowe, ni mu mutima wawe, ni mu bugingo bwawe. Bibiri ijambo ry'Imana yatubwira ngo se ntimuzi yuko ubwanyu muri inzu y'umwuka w'Imana utuye muri mwebwe, muri inzu y'Imana kubw'umwuka wayo uba muri mwe. Bibiri iravuga ngo umuntu nasenya iyo nzu, umuntu nasenya urwo rugo, umuntu nasenya iyo nzu, Imana nayo ngo yayo izamusenya. Bene data, ni gute ibintu twabifashe turabicanganyikisha, ndavuga turabivanga, ibintu turabivanga, tubivangira muri twe, twarangiza tukavuga yuko turabakozi b'Imana, ndetse tukavuga yuko twakijijwe kubw'ubuntu, ariko ibintu byaricanze muri twebwe. Ibi byose biterwa nuko tutashoboye neza gukurikira ndetse no kubakira ku mahame yakagombye kuba atugenga. Ariko tugomba kumva yuko iby'isi byadupfuyeho, irari ry'iby'isi rigakurwa hagati muri twebwe, irari ryo gukunda ibitagira umumaro bigakurwa muri twe, irari ryo gukunda ibiteye isoni bigakurwa muri twe, irari ryo kurarikira ibidahesha data wo mu ijuru icubahiro bikabura umwanya hagati muri twe, tukareka gufata byose ngo tubashe kubicangira hamwe. Ni nayo confusion ikomeye none, umuntu atabasha kumenya gutandukanya umukristo n'umupagani. Kuko ibyo Paulo yavuze neza, yaravuze ngo habe no mu bapagani ngo ingeso mbaye mbabonana, yavugaga abantu bari mu nzu y'Imana, yaravuze ngo sinigeze nzibabonamo. Bungu abantu baracanganyikiwe, abantu bafite mutejeje confusion hagati mu bantu. Kubera iki? Kubera yuko ibintu abantu babicanze, bafashe iby'isi, bafata n'ibyo mu nzu y'Imana barabicanga. Ukabona aririmba yava kuri podium agasohoka akaja mu busambanyi, ukabona arabwiriza yava kuri podium akaja mu busambanyi, ukabona arasenga yitambika hano akaba arafroze, n'umufroderi. Ntibishoboka, ibyo bintu ntibyajana. Kubera iki? Nuko utigeze upfa ku by'isi. Iby'isi biracyakubase, iby'isi biracyakurimo.
ikindi nashobora kuvuga, twakagombye guhesha agaciro gake ibyifuzo bibi na rukuruzi idukururira mu bintu bibi, ari ryo rari ry'ibyisi. Twakagombye kubihesha agaciro gake cyane. Titwakagombye kubiheza umwanya, titwakagombye kubiheza icyicaro, titwakagombye kubiheza aho biba. Systeme y'isi zestera abantu buhumyi, izizanira umuntu guhuma amaso tabashe kubona. Nibyo biriya narimvuze, kubera yuko twamenye Kristo Yesu, kubera yuko dufite Kristo Yesu nk'umwami n'umukiza wacu, hari byinshi twakagombye kuba twirinda kandi tutabasha gukoreramo. Birya narimvuze, byazizanira abantu kutamenya, kudatahura, kudasobanura, kubera ubuhumyi bubi buba bwabafashe. Niko ijambo ry'Imana riratubwira ngo umwami w'isi yahumishije imitima yabo kugira ngo batabasha kumurikirwa n'umucyo w'ubutumwa bwiza. Abantu iyo bari muri systeme y'isi baba ari impumyi. Wibuke ibyo umwanditsi Yohana yandikiye bya torero, aribwiramo amagambo akomeye cyane. Arabwira ngo uza wita yuko ubona ariko nyamara uri iki? Uri impumyi. Bene data, hari ibikwiriye. Kubera ubuhumyi nicyo gituma narimbabwiye umuntu atabasha kumenya ahanyura. Ntabwo Imana ariyo iba umwanzi wawe, ahubwo ni wewe uba umwanzi w'Imana. Iyo umuntu yakunze iby'isi, gukunda data wo mu ijuru ntikwaba kuri muri we. Umuntu aba ahindutse kuba umwanzi w'Imana. Kubera iki? Kubera yuko iby'isi yabashe komatana nabyo. Ndaza kubigarukaho. Narivuze yuko iyo umuntu akunze iby'isi, systeme y'isi izitera abantu ubuhumyi. Abantu ntibaza babona, abantu ntibazi gutandukanya. Nicyo gituma utazi gutandukanya umugore wawe n'utari umugore wawe. Nicyo gituma utazi gutandukanya umukuru n'umutoya. Nicyo gituma utabasha gusobanura ibintu. Kubera iki? Kubera ubuhumyi bwaguhumishije. Iyo mico, iyo miterere, iyo karaktere mbi ikurimo ni karaktere ishingiye mu gukunda iby'isi. Iyo umuntu akunze iby'isi, by'ukuri gukunda data wo mu ijuru ntikuba kuri muri we. Ubuhumyi bwafasha abantu benshi batandukanye. Abantu barasenga, abantu bakaririmba, abantu bakabwiriza, abantu bagakora ibitaramo binini, abantu bagakora ibiterane binini, ariko ari impumyi. Ni igitangaza, ari impumyi. Abantu barahumishijwe amaso yabo, amaso y'imitima yabo ntacyo azabona, amaso y'imitima yabo ntacyo azayerekwa, amaso y'imitima yabo ntacyo azahishurirwa. Kubera iki? Ubuhumyi bwabafasha kandi bwatewe n'iki? Na systeme y'isi izibahumbisha kugira ngo be kumva, be kubona umwuka wera w'Imana areke gukorera hagati muri bo, areke kuyevura hagati mu buzima bwabo. Ibyo umwuka rero kuri bo ni impumyi, ntacyo bazababona. Cya kabiri, iyo systeme y'isi izitera abantu kuba ibifamatwi. Abantu ntibabashe kumva, abantu ntibabashe kumva ngo bumve ubushake bw'Imana. Ubupfamatwi, ntibuza bamumva iby'umwuka, ntibaza bumva ijambo ry'Imana, ntibaza bamenya ubushake bw'Imana. Kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo kwizera kuza kuzanwa no kumva, kumva nako kukazanwa n'ijambo rya Kristo, kandi ibyo bikorwa mu rwego rw'umwuka wera. Abantu ntibaza bumva. Muri indirimbo zo gushimisha, ngira ngo nibo bayiririmbye, yaravuze ngo bazabumva ijambo ry'Imana bakaziba amatwi yabo. Haravuga ngo ngabo ntibazabona Yerusalemu yo mu ijuru. Abantu ntibazabumva. Bantu gusa barategera ariko ntibumva. Kuko iyo baza kumva baba barahindutse. Tikwereka yuko abantu batumvise no kudahinduka kwabo. Kuko iyo umuntu yumvise arahinduka. Ariko kubera Satani yuko yisha amatwi yabo yo mu buryo bw'umwuka, ntashobora kumva iby'Imana, ntashobora kumva iby'umwuka.
ahubwo bumva ibijanye n'iyisi, baza bumva ibijanye n'isi kandi bakayumvira. Ni ikigaragaza yuko bayumva nuko baza bayumvira kandi bagakora ibyayo. Rero isi yubatse iyo system yo kugira ngo yice abantu amatwi. Nzabarekera mu makorari ariko batumva, nzabarekera kuvuga imirongo ya Bibiliya ariko batumva, nzabarekera kuba bavuga butumwa ariko batumva, nzabarekera kuba ba bishop na ba reverend na ba sinzi na ba apotre na ba prophet ariko batumva iyo system. Kuko iyo baza kumva iby'Imana baba barakoze ibyayo. Iyo ni system yubatswe na Satani. Bantu bari mu bitaramo ariko batumva bene data. Igiteye agahinda nuko iyo tubisohotse, nuko iyo tuvuyemo, ibiza bikorwa nyuma y'ibyo nibiteye isoni kandi nibiteye agahinda. Mane tubabarire cyane, nibiteye isoni kandi biteye agahinda. Biterwa n'iki? Nuko utigeze wumva. Uhagarariye inzego ariko ntuzi impamvu tuzihagararira, ntuzi n'uwagutumye kuza kuzihagararira, kubera yuko utugeze wumva ijwi ryigeze rivugana nawe. Wabikoreye kuri ryari ari gusa byo gushaka kwinezeza wewe mu byawe, kubera yuko utumvise. Bingibi bivuze cyaburi ijambo ry'Imana ritubwiye ni bitwereka uko abantu bagiye bihuza n'ivy'isi. Kuko dufite isi irimo rukuruzi, irimo attraction ku bintu bibi. Turasabwa cyane twebwe nk'abakristo kuba maso. Turasaba cyane kuba maso. Abakristo barasabwa kuba maso mu gitondo na nijoro, ku manywa na nijoro, buri munsi. Turasabwa kuba maso buri munsi. Bibiri ijambo ry'Imana niko ritubwira ngo yewe nawe usinziriye wewe kanguka, kugira ngo Uwiteka abashe kukumurikira. Tugomba kuva mu bitotsi, tugomba kuba turi maso, tugomba kuba maso turi mu muhanda, tugomba kuba maso turi mu isoko, tugomba kuba maso turi mu matorero, tugomba kuba maso turi hanze yayo, tugomba kuba maso turi mu nzinduko, turi mu ngendo zacu, tugomba kuba maso ahantu ahariho hose. Umukristo ntabwo ari umuntu uhumirije, ahubwo ni umuntu ukanuye ureba. Tugomba kuba dukangutse, tukaza tumenya uko isi hayigenda n'iby'isi hashaka kudukururiramo. Ukaza ugenda usimbuka imitego ubishingiye kuko ufite amaso, kandi amaso gusa atari y'umubiri ariko amaso y'umwuka aguheza kumenya imikorere n'imitego itandukanye Satani agenda ashira imbere yawe buri munsi. Bakristo basabwa kuba maso. Bakristo benshi muri kino gihe bakumirije. Bakristo benshi kino gihe amaso yabo ari mu itiro ry'ibitotsi ritangaje. Bitererewe rimwe na rimwe n'ibihe bagenda banyuramo bitandukanye. Satani ashaka uburyo bwose profita igihe cyose ugezemo kugira ngo abashe kugusinziriza, narangiza kugusinziriza abone ingene abasha kugusahura iby'agaciro biri muri wewe, abone ingene abasha kukujana no kugukoresha ibyo ashaka kugukoresha. Aprofita situation, yaba ari situation yo mu bushobozi buke, yo mu bukene, ashaka guprofita ya situation muri bwa buntu, muri cyagi ugezemo kugira ngo arebe kudasinziri, arebe kusinzi yagusinziriza, yarangiza akagusahura. Ashobora kugufatira mu butunzi mu gihe Imana yagize neza ikakugirira neza, akagira icyo basha kubona, bwa butunzi bukaza ari bitotsi kuri wewe bije kugusinziriza. Satani akakwambura ivyo yakagombye kuba byubatse ubuzima bwawe kandi bw'iteka ryose. Ashobora guprofita mu ndwara, ashobora guprofita sinzi mu nzego izo arizo zose z'imirimo runaka uhawe. Muri ya mirimo ugafatirwamo na byakiro ry'ibitotsi, Satani akakwambura iby'agaciro. Mukristo agomba kuba maso. Ube maso nshuti yanje wumva ijambo ry'Imana, ube maso igihe cyose uhagazemo, situation yose uhagazemo, ibihe byose uri kucamo, rushaho kuba maso. Byoba byiza cyabura bibi, umenye yuko muri ibyo bihe byose Satani ashaka guprofita, Satani ashaka kukunyaga, ashaka kukwambura iby'agaciro. Icyo nashobora kuvuga ni iki rero,
murambabarira. Hari yaravuze ngo yemwe basambanyi mwe namwe basambanyikazi mwe. Tujye tumenya neza yuko itorero ari umugore wa Kristo, ari umugeni wa Kristo. Iyo umuntu akoze ibinyuranye n'amahame y'ijambo ry'Imana, ababaye infidèle, ababaye umusambanyikazi. Iyo umuntu agendeye mu nzira zitaboneye, iyo umuntu yifashe mu buryo butari bwo, ababaye undi muntu utandukanye n'uwo yakagombye kuba ari we, ababaye umusambanyikazi. Esaya igice cya 54 umurongo wa 5, Bibiliya iravuga ngo kuko umuremyi wawe ari we mugabo wawe, Uwiteka Nyiringabo niryo zina rye, Uwera wa Isirayeli niwe mucunguzi wawe, azitwa Imana y'isi yose. Kuko umuremyi wawe ari we mugabo wawe. Yewe washatswe kandi ninde mugabo wundi wongeye kubona? Muri ibi yaravuze ngo nasanze nta wundi uhwanye nawe, nasanze nta wundi uhwanye nawe, nta wundi uhwanye na Kristo. Bindi byose biriko biragushukira ubusa. Nta wundi mugabo urenze Kristo. Uwo ni we mugabo wawe. Iyo ukoze ibidagomba kugendera ku murongo we, ku ma principe ye, ku mahame ye, witwa umusambanyi cyangwa umusambanyikazi. Ariko ijambo ry'Imana rigendere gufashe uve muri uwo murongo, umenye yuko washingiwe kandi ufite umugabo wawe. Ubutumwa bwiza bwa Matayo igice cya 12 umurongo wa 39, Bibiliya iravuga ngo nawe arabasubiza ati abantu b'igihe kibi bishimira ubusambanyi bagashaka ibimenyetso, ariko nta na kimenyetso bazahabwa uretse icy'umuhanuzi Yona. Abantu b'iki gihe kibi bishimira ubusambanyi, bishimira kuba infidèle, bishimira ubusambanyi. Abantu b'igihe kibi, byumve neza, ntabwo ari igihe cyiza. Abantu b'igihe kibi ibyo nibyo bishimira. Icyo nshaka kuvuga ni iki rero, nza kugera ku musozo ahari, nuko ari systeme tugomba kuvamo kandi tugomba gutandukana nayo. Uzumenya yuko umwami wawe ari we mugabo wawe. Rwandiko Paulo yandikiye Abikorinto ba kabiri igice cya 11 umurongo wa 2. Keka ijambo ry'Imana riratubwira ari mu Bakorinto ba kabiri igice cya 11 umurongo wa 2, haravuga ngo kuko mbafuhira ifuhe ryo mu buryo bw'umwuka, kuko nabakwereye umugabo umwe ari we Kristo, ngo mubashingire mumeze nk'umwari utunganye. Umugabo umwe twashingiwe ni Kristo. Yakobo igice cya 1 umurongo wa 8, Bibiliya iravuga ngo kuko umuntu w'imitima ibiri anabuka mu nzira ze zose. Nukomeza kugira iyo mitima ibiri, nta na kimwe uzageraho, uzanabuka mu nzira zawe zose. Abakristo rero bagomba kugaruka bakava iyo baroye. Abenshi bakava iyo baroye, aho babaye inyeshamba, aho babaye abarebele, aho bahukanye, bakava ku mugabo wabo. Yakobo igice cya 4 n'ubundi ku murongo wa 1 ukageza ku murongo wa 3 nza gusoza. Dore rero ibyashobora kugufasha kugira ngo ubashe kuva muri ivyo bihe bigoye kandi bihe bitari byiza bitananejeje n'Imana. Icyambere ni iki ngiki kibasha rero kugufasha, nashobora kuvuga nk'umuti ubasha kugufasha. Icyambere nuko wewe ubwawe ugomba kwisumeta, kandi ugomba kwisumeta ku Mana. Yakobo igice cya 4 umurongo wa 7. Kongera kandi ugaca bugufi, kongera kandi ukifuza kureba mu maso y'Imana no kubijwi ryayo. Cya kabiri no kugomba kuyegera, wongera kandi ufate umwanya wo kugira ngo wegere Imana. Tandukane n'ibyisi, ibyisi birashira. Bibiliya iravuga ngo isi irashirana no kwifuza kwayo. Rero kwizera kwacu kugomba kugaragarira mu miterere yacu. Miterere yacu igomba kugaragaza kwizera kwacu. Imana igufashe igihe n'igihe cyo guhindukira, igihe n'igihe cyo kwishashura, n'igihe kandi cyo kongera kwagera Imana kuruta ibindi bihe byose. Uhindure imiterere yawe kugira ngo bigaragaze ukwizera kwawe.
ntiwashobora kuba uri melange, ntiwashobora, Bibiri iravuga ngo ntiwashobora gukunda, iyo umuntu akunze iby'isi, gukunda data wo mu ijuru ntikuba kuri muri we, kuko ni ibintu ntiwashobora gukunda iby'isi ngo wongere kandi ukunda Imana. Ni ukuvuga ngo iby'isi birayexija, systeme y'isi irayexija byose, na systeme y'ubumana irayexija byose. Ni ukuvuga ngo nta mwanya n'umwe urimo. Systeme y'isi iragusaba kuyubahiriza mu mahame yayo yose, na systeme y'ubumana iragusaba kuyubahiriza mu mahame yayo yose. Imana igufashe uhindura imitekerereze yawe, uhindura imikorere yawe, uhindura imyumvire yawe, uhindura ukubayeho, wongera kandi wegera Imana. Iki ni igihe cyo kongera kandi kuyisunga no kongera kandi kugaragaza ukwizera kwacu. Imana igufashe kandi Imana iguheze umugisha. Tugira ibihe byiza kandi umwuka w'Imana rushe kukuganiriza ibirenze ibingibi tubashe kuganira, kugira ngo urusheho kubakika no kurushaho gutungana muri Kristo Yesu. Data guheze umugisha. Amen. Mana turagushimiye kubw'ijambo ryawe tusagiye na bene data. Reka urekereshe imbaraga z'umwuka wera kugira ngo dufashe benshi abari baragiye kure bigizwe hafi nawe, icyubahiro gikomeze kugubakire. Ni mu izina rya Kristo Yesu tubisenze. Amen. Mukore birya twababwiraga, muzakore mukore subscribe, mukore share. Imana yo mu ijuru ikomeze baheze umugisha. Murakoze.